Mushaka kurya sho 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 sho, abantu mushaka kurya ubuzima, mugane Nyungwe Plaza, Chez Benzine. Chez Benzine hari ifi iryoshye. Ebana, murye ubuzima, mwidagadure, murebe ingagi, murebe ni inyamaswa zigiye zitandukanye. Bigiye imbere gato. Chez Benzine kuri Plaza, kuri Plaza naho ngaho. Chez Benzine Plaza. Bagira isamake nziza yokeje neza, bakagira inkoko, bakagira inkwavu. Amaji byiza, aha. Ibyo ni ibyiza byose bizaba biri aho muri Nyungwe, ndetse tuzaba tubafite. Ariko ngo nawe wigeze kuhajya, uraharuhukira kuri Nyungwe Plaza? Nigeze kuharuhukira ngewe Nzovu, ni ukuri kumana mbabwize ukuri. Nyungwe Plaza ni ahantu heza cyane, bafite za café, ikahwa, ibyo kunywa ku banenda batanywa inzoga, nabo bagomba no kwinywera no kuri iyo kawa. Ifi yango bari kugurira kunanira. Ifi yaho rero, ni ukuri kw'Imana, muyirya muri abagabo nka batatu, bane. Ni ukuyiterura ngo yarakunaniye kwiterura wowe? Yarananiye, n'umufuka wa sima undusha ibiro. Samake kandi ibingana nk'umufuka wa sima. Rero icyo nababwira, Nyungwe Plaza. Mujye aho musohokera, ahantu bita muri Nyungwe Plaza, ni ahantu Abagiye hari Cyangugu niho baca n'ubundi. akayaga. Abantu bajya i Kamembe niho mucaka. Kamembe, Nyungwe, Nyamasheke. Babwize ukuri, Nyungwe yacu ifite umutekano. Nyungwe Plaza. Uratambuka ugahura n'ingabo y'igihugu rwose, umutekano uzaba uhari. Banyarikire kwa Chez Benzine. Nyungwe Plaza. Byinshi bigiye bitandukanye byiza birahari cyane. Nzovu nawe urumva ko ifi yawe ariyo yamutangaje, ndetse n'ikawa yawo. N'ikahwa. N'icyo kunywa. Abantu mushaka kurya sho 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 sho, abantu mushaka kurya ubuzima, mugane Nyungwe Plaza, Chez Benzine. Chez Benzine hari ifi iryoshye. Ebana, murye ubuzima, mwidagadure, murebe ingagi, murebe ni inyamaswa zigiye zitandukanye. Bigiye imbere gato. Chez Benzine kuri Plaza, kuri Plaza naho ngaho. Ladies and gentlemen, nizere ko mumeze neza cyane. Ni wa muhungu wanyu Noyiji Noyiji. Kambanze mbarangira ahantu mwaruhukira. Chez Benzine Nyungwe Plaza. Ikaba iherereye ahantu bita muri Nyungwe. Uri umudiaspora ugeze mu Rwanda ukeneye ahantu hari amahumbezi heza cyane Mu ho kuruhukira. Gasarenda, mu karere ka Aho bita mu Nyamagabe. Gasarenda kabisa, niho uza ukaharuhukira. Haba ibyo kurya byiza, ibyo kunywa, turabatembereza tukabereka. Abantu bose bashaka gukora ubukerarugendo n'ahandi hantu baza uretse aho ngaho muri Chez Benzine. Nyungwe Plaza. Plaza. Mu karere ka Nyamagabe. Gasarenda. Mu karere ka Nyamagabe. Muhaze muri benshi, nanjye nzaba mpari, tuzaba tuhabaye tumeze neza cyane. Si n'abadiaspora gusa, nawe muturarwanda uri mu Rwanda, mu gihugu mo hagati, ugomba gutembera ukareba ibyiza bitatse igihugu Mu ntara cyacu cy'u y'Amajyepfo. Rwanda. Mu ntara y'Amajyepfo. Ni mu ntara y'Amajyepfo. Karere ka Mu Nyamagabe. Gasarenda. Muze rwose tugende twenjoyinge, twishime. Uciye N'ubundi ku ubuzima ni Kigeme, uva mu mujyi, uciye ku Kigeme ukagera za Temata, ugahita ugera mu Gasarenda, Chez Benzine. Ubwo aho ngaho niho bibera byose. Ewana, muze muri benshi. Nawe uzaba uhari nohe? Nzaba mpari kabisa, kuko urumva ubu ngubu nyine Ngo muri weekend itaha ntuzabure. Umukire yamaze kuduhamagaza ko natwe tuzaba duhari. Ibintu bimeze neza cyane. Weekend yose ugomba kuba uhari. Tugomba kuba turi kwenjoyinga, twica abadayimoni mu izina rya Yesu. Amen.